Ntazizi inshuro mwa ntabwo nzizi, nkorera kenshi mbwinshi uko nzirya ntabwo nzizi. Ikazizi inshuro mwa ntabwo nzizi, nkorera kenshi nyinshi uko nzirya ntabwo mbizi. Byuka ntambaye mambata, reka izo njuga nizimfata. Njye ndi urugegera rwo mu rugera, ndi urugegera rwo mu rugera. Nkorera kenshi nyinshi uko nzirya ntabwo mbizi. Enda aha nguyu se muvugisha, ndabona yumva yitabye. Alo, urihe mwana kudakoma? Uragira nkaha nyine nka ryari? Ziranaryoshye, ndavuga byeri. Gira uhahinguke tuzinyonge. Utinda ucibwa akarawundi. Ndetse ubu nguhaye iminota 5. Akazi taha ujugunye ntabyo. N'uwagatangiye ntiyasoje. Yaragataye agatupa iheru. Gatize twimirire ku mazi. Alo, wafasha ahubwo se akamoto uzane kandi ibikoroto, hano harunze nyine ibitoto bitose ukuntu ndabigutuye, biteze neza ku bitako, ibibuno byiza by'ibinure ndetse n'utujipo tw'impenure birimo byiza. Nyaruka mwana, ahubwo reka mbe nkubariza bamwe bakunda kubariza nyine, uhagere bakubomoza. Ngo kubomora? Hava udasarara, heba udahebe, badora agashahara karahashirira, naho ibyo bishori biradushagara. Gusa ubu ndi kuva aha Kimisagara, aya masigara asuba arasigara, nakoreka nza sinjye wo gusigara, mu minota mike ndahagaragara. Ndikazizi inshuro mwa ntabwo nzizi. Biraba ibyuya mana we, yabandagaye mu byondo ahicurira burondo. Mumfashe iki kibondo cyangirikiye ishyanga. Tipo Jesus, tipo ni Jiridasi. Gute koko, gute waguye aha mu muheka? Gute watashye utabona aho ujya? Gute wagwanye se uyu mukobwa? Gute se uhondagura aho uhinga, uhuhura h'ejo hawe heza? Gute koko? Uyu se kandi avuye bite kutera induru aha? Abandi ubwo ntiwasinzesha iki gikobwa gisa n'isase. Ni gute turi kumwe nk'izi saa ubu saha harya ngo ni gute byose byaje? Ese ubwo nunabyibuka wanyuze ho mu wiruka ngo wari wahembwe mu kiraka muri n'abandi munaseka, dore ko muhwanije ubuhone. None koko gute gutwenga biba amateka, ukaba usa nk'uka akaboko ntako n'udufaranga ukaba utabika, ntudushaka ngo tugutungutunge ituze tukuruhutse, utakidutunze usigaje zeru, ndetse ibizungu utabona neza? Gute ubishima ugata ubutori inka kugakandagiza aho ushaka, gashashi kambarwa kakurinda ko se ngo ukambara ukumutwica? Gute udatekereza kuri icyo? Wangegera we, ntuntuke kwanza. Ubwo reka nkanguke nanagerageze neguke, nzinge ishati nkwereke, ngukubite ikofi nkwegeke, urwo rutwe rwawe ndwegure, guhamya intambwe ngo mvuge nemye ndumva byanze. Reka ndorere, ni gute ubundi ubyutse unyiha n'aya n'aya kuva mu byuya? Dore iryo kofi ryari ryiza iyo uriboneza nko mu gatuza gusa. Urazunga, wabuze poze, ntuzi n'aho mpagaze, ntuzi icyo uzi, ni umujinya ubusinzi bwagusabye usigaza izuba. Gute watewe n'ibi byose? Reka nkuramire weguke, naho kurwana ntabyo rwana rwana n'urwo rwagwa rw'umweru kubohora ubona uru rwana urasa n'urwina ngo urarwana ukwiye ribi wawa na leta. Kase nkuramire nkugeze iheru, uri maheru uyu wa rugamba. Gute utanumva ko ibi binuka ngo ubirorere ukure nk'abandi? Soza se untege amatwi musaza heza, urabizi tujya duhuza. Narayitaba ntitaba, ntatabaza ntatabaza, natabaza nkabura uwaza, mfite ibizunga amarira azenga, nzingazingiye mu kizenga. Urabona ishati ni ibizinga, umutwe no mu nda ubu ndi kuzongwa, nyamara yamara aramara. Naguze amayoga ntamara, ngurira abantu ntabara, ibyo nakoze byo nibara ngo nari nakuyemo imyendara, nari nabigize intambara, ntambara ntambara ntambaraga ndakumbagara. Nyumvira kandi ikiburabwenge, kera twiga ugifite ubwenge, shimi na mate ndetse ubugenge, tukikureba ngo twe bigende nibwo watwaraga n'imidende, utakurebye ngo umusubire niwe watsindwaga umusubiro. Gute wabaye ikiraro cy'inkwi gifasha abambuka ngo bagende, gifatwa inkongi ikiyobyabwenge? Ndimo mu baka kivuza imyato kuko nacyambutse kikigendwa. Iyo nakugira mba ndi gahwere, imibare yanjye yariyo ntayo, ni wowe wamfashaga amagende. None ndebera uwo nabanje nshimashima umuco ubuhanga ni igihuha, arasa umuhombya huhwa huhwa ahomye buhere, nta gihuza umutwe n'ubwonko. Gute wahungabanyije ahejo? Ikiburabwenge ni nyoko wanyu, wangegera we, ntuntuke. Nakuretse uravuga uratwarwa, nanjye ubureka nanzike. Inzoga nywa ziba ziva mu yanjye, nta n'igiceri wazanye. Ni gute wiha akazi ko kunzanaho ibyo byose wazanye? Nkore nyabika azajye he? Cyo reka mwana tujye turyoshya, turye ubu buzima tukibibasha, burya ngo iby'ejo bibara ab'ejo. Urumva ukuntu ntuka wambwa we? Imbwa ni so. Ese ni nyoko? Nyoko ni bene wanyu. Ariko se koko gute wataye umuco gakondo, utora umwanda ubusa n'icyondo? Gute duterana aya magambo umeze utyo, utumva ibyo njye nkubwira, ukagira ubwira ukaba ikirara? Aya matabu utura uwawe yaragutambamiriza ituze, uratagangara bigutange. Gute utabyumva ko bidakwiye? Amata, amajya, amafi nibyo byiza, naho amatabi, indaya, byeri ntacyo byungura ejo hazaza. Gute utabyumva ngo uze tujyane? Kuri manyinya nje nta nyinya, nyinyeganyiriza mu nyinya, nkayinyinyira nta munya, nyinyagirisha uyu muhogo, nyinyanyagizamo impande zose, nyikenyere njya mu kinya, mbese mba numva ntacyo ntinya. Nyanyanyanyanyanyanyanya, gute gusinda bigusirimbye, ugaseka nta soni, ukabisiga? Urabona uko usa, urasa n'isake, nta gasura usura uduwira, nta busirimu bwo mu gusuna. Ese ubwo ubwawe ntuseba? Nta gasambu ugira na Yesu, nta gisanzwe cyagusiga kwita umwana usoretse neza, nta n'ibyangwe, nta suku, nta nshuti, nta kofi, nta n'ubwonko, nta kime, ni ukunywa ni ugupfa. Gute ubitora ukimika, ukabiha umwanya, ukikina ngo ntubitinya, nta soni? Abanywi b'imitobe ni ibyo byanyu, nako wowe ngo unywa yahurute. Naho uwo Yesu we mureke, niwe wahinduye amazi divayi, ntabwo yigeze ayagira icyayi. Naho iby'agacupa gasheri kanjye bireke, ntuzi icyo nagaciye, nagacakiye sinagaciye, nkigacurika gaca aho gaciye, ncurika icumu ndaricurukura inshuro 10, mbacumiswe mu cyici. Iyo niyo mpamvu nsanze mwico. Mbese ngo urumva unteye ishoti, umuntu waje we afite ikoti ryiza byiza na karuvate, uri kuratana n'umuhate ngasoma byiza bimutaranga. Mbese uba urumva ukomeye bwuma wuma, wumva uteruye icyuma numa? Ntabwo nanywa, humura, ndahumanya umutobe mpongwe. Ngo ubwo uzanye impamvu imabura mpunge mirike itase, minyure umwami mitane nawe dupfe rumwe, umere umpengeke migike, umarire umwanya, unkorere ibyawe kuko umerewe binaremeye. Ese gute utamwara nyine se ahubwo? Nta mashati, mbabarirana ko nta mashoti, dore agashahara kashize. Ntabwo wowe njya nkwishisha, gusa ndi gushira sinshisha, nsigaye ncoma na za shisha, ndabona inshuti nkazihisha, gusa agacupa ko simpusha. Inama ungira zo ndi kuzumva, ahubwo ca tujye kuzinywera. Buri icyo ubonye ubonamo byeri, nibyo bikwicira kariyeri, ugahora yereri yereri. Ibyo tubinywere, uguze agapira ngo tubinyweye, ukoroye atasamye tubinywere, ngo uvuze ijambo ngo tubinywere, ayayayayay, no kunywa ubwabyo ngo tubinywere, naho muhera nyine abahwere. Ese ubwo ntuze murora unywere, uzi ko akunda utwo tumanyeri warorereye ubwo burara? Aho kurorera naburara, riririye utavuma vino vino, ivi vino ivunira mu mavi, vino ziva zivuye iyo. Naho ibyo uvuga ubivuga n'ivata, ni nka muvara uvaye ivara. Biveho cyangwa ngo ukubite ivide rimena urwo rutwe rurimo vide wambwa we. Ngize agahinda mbura uwo mbwira, kubona nkawe musore w'ejo utamenya icyiza ngo ugihe ibanze no kukubwira nsa nk'uhomba, kuko niwumva mu mutwe ntabyo ndi bubibike. Ubu ibyo nkubwira ujye kubyumva udafite byera, ahari urumva ugire n'impamvu uhuba ubugingo usenyasenya. Vayo nkuranda tugere iwanyu, kuvuga ndumva mvuga utanumva. Ibyo kujya iwacu byo bireke, ubu kumbona uko bino nkora byose sindi na kimwe mu 10. Ubu papa nawe ari mu nkumi, ndetse we na mere ni ingumi, bashiki banjye ni uturara, nabo bataha saa 10. Kumwe umuseke uba utambitse, isake zigeze aho kubika, mbese kuri iyo muyarubika nibwo umusaya uhengekwa. Ibaze ko mu rugo ari njye usenga, mbese ngo ari njye mutagatifu nyine. Iyo ndo y'ibibi bihabera bituma nza nkashyiramo umusa kugira mbyibagirwe gatoya. Nyabusa ndumva usobetswe byinshi, gusa gusinda ugasaba yangwa ntibibisesa ngo bisuhuke, urabisanga ugikira isindwe. Uwo musonga uri kuwusiza ntubusendereza umuneza, urakudindiriza ahazaza. Bumwe mu beza ugira agasura nyine n'iwanyu babigutore, babura ubanza ngo bamukure. Ibyanjye ni urusobe rusa, ni imisa nta misa, si imesa, sinsasa, sinsora, sinseka, gusa ubu ndisatse ndiseka, aho ngeze ntawe utanseka, ni ugusesera ngaseseka. Gute nkabije guteseka? Reka ibi bibi mbihindure. Ngenda gushimya uri intare, nakuba intwaro uri itara. Ubu tugiye kwicara ngo agacyayi ushyuhe inda, uze no koga wambare, twicare twigane, uze no kunda unkundire ibyo bigare ubyerure, uhinduke urongore cyangwa ukundi utoramo icyakubera ubwambare. Niba gupinga ubangire, ntusamare, ntusare, ntusuhererwe, ntuserere, bose bumve dipori urundi mwiza uri ikirere, buri segonda nirihere utarihereje akamaro kagucumbira imbere. Mbega reka tugende wambare batakureba ubwambure, gira batagira twagira, gira sese bataragira. Umukaritasi atumye mfata itasi ngo nogoshe agapara nteri pasi orara, gusa asuze akantu nkunzemo ngo mpinduke ndongore, nibucya n'ejo nongere maze tugende nambare nyine. Ubwo mbahishe ubwambure, nsorome imboga imbere y'ingoro, ngarame nigarame izo ngarame zituma ngarama mu bubari, nyweshe ubushera inkongoro, ndinde umubiri inkongoro. Orara, sinzi niba ibyo mvuga bijyanye, ubanza nkifitemo agacupa. Gusa kuva none ndahiye yuko mvuniye umuheto umuheha nywesha iki kibi, nkenyereye kukinesha. Hehe no guhora mu mihoro mpuhirwa n'imbeho mu bihuru. Ni gute ubundi nabuze ubwenge nkiyegurira ibiyobyabwenge? Ndaziretse. Ikazizi inshuro mwa ntabwo nzizi, nkorera kenshi nyinshi uko nzirya ntabwo mbizi. Byuka nambaye mambata, reka izo njuga nizifata. Njye ndi urugegera rwo mu rugera, ndi urugegera rwo mu rugera.